Mfatire iyo shusho hanze. Inka yanyu irayima. Mvamo hano. Inka yanyu Ikibazo mu rugo irayima. rw'abandi, inzoga zanamenekera kure. Inka yanyu irayima we. Paka unyishyuye. Comora nyine, comora. Yanze. Shomora. Yanze kuvamo. Comora nyine. Kuvamo. Yanze Yawe. kuvamo, yanze kuvamo we. Bigenda bite se? Eh? Agira gute ngo nguki? Agira gute? Inyisi cyangwa igumemo? Igumemo, akurahiye ngo ayimuhe. Mama, bimeze bite se mama? No Imbabazi mu mbabare. Ngo? Ndigusaba imbabazi rwose. Urimo kugira gute? Ndigusaba imbabazi, nakoze. Byagenze biteze? Umva, tubwiye byagenze. Eh? Umugabo yanzutse yewe. Bigenda biteze? Yampaye amafaranga 10,000 gusa. 10,000. Sinanya ngusuza kandi nizera ko umeze neza aho uri hose mu bice bigiye bitandukanye, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru. Of course nitwa Ceketu Ceketu isi akamenya udakina n'abana, ukina n'abanyana dusura atandukanye mu bice bigiye bitandukanye. Assalamu alaikum, muri mu gisibo, aho uherereye hose ukurikirana ibiganiro nkugezaho buri munsi. Turi mu bice tuba twasuriyemo abajya batandukanye, nk'uko tumaze iminsi turi mu ntara nyinshi z'igihugu, turi muri show zigiye zitandukanye. Turi ahantu bita i Nyanza, twagiye gusura bimwe mu bigize uduce tugiye dutandukanye. Wajya kuntabara ko harahijya ku mugore wanjye bamufashe arasambana. Ari kugira ute? Mfashe, mfashe. Tugende. Mfashe. Yes. Mfashe, mfashe, ni harahijya. Twajya, twajya, twajya. Bakurayo twiga. Mumfashe, mumfashe. Umwana, bimeze bite? Nabonye mama. Eh? Nabonye mama, nabonye umugabo aje hano mu rugo. Arangije yinjirana mama mu nzu. Ndetse mwana, tubwire. Yinjirana na mama mu nzu. Arangije hashize nk'isaha numva mama ari gutabaza. None njye sinzi ibyamaye, numvise bambwiye njye ngati nguma hanze. Uguma hanze? Ninde ukwanga uguma hanze? Ni umugabo. Ndamwica, ndamwica, ndamwica. Fungura amazi tujye kwi Ndakwica bana gwe. Yakuraho twembi. Mwana, mundebere gwe. Ese byagenze bite? Mundebere ko mundebere. Ngo nguki, ngo nguki? Ndagutema, ndagutema, ndagutema. Yawe we. Mundebere, ndagutema. Twikira abantu man, twikira abantu man, twikira abantu baba we. Reba hanze hano, ni umugore wa man, fungura. Ni umugore wanjye, inka yanjye ndagutwaye, ndagutwaye kuyisubiza. We. Inka yanjye urayima. Mfatire iyo shusho hanze. Inka yanjye urayima. Mvamo hano. Inka yanjye Ikibazo mu rugo urayima. rw'abandi, inzoga zanamenekera kure. Inka yanjye urayisubiza we. Ngo? Inka yanjye arayinsubiza. Ngo nguki? Inka yanjye natanze arayinsubiza. Byagenze bite? Yanshikishije amafaranga rwose. Eh? Yanshikishije amafaranga, niyo yanshikishije. Ukazana umugabo mu rugo rutari uru. N'ubundi sinzi ukuntu byagenze nyine, n'umugabo yanshikishije amafaranga. Bimeze bite? Okay, namushatse, musaba amafaranga ndamuhereza, ariko inka ari Mu gusanga rugo rw'abandi man. Inka ari gusanga ndayimuhereza. Nyine mu rugo rw'abandi. Nambabane nziga ndamuhereza. Mu rugo rw'abandi, umva muhunge, mu rugo rw'abandi resiye man, mu rugo rw'abandi akora musa n'umundi abantu babimenye. Dore witeje abantu umugore wawe, kamera amashanyarazi hanze buri wese. Inka yanjye arayimereza. Ngo nguki umusa irimo? Irimo. Eh? Irimo. Ngo nguki? Ngo irimo ye baba we musa. Njye inka yanjye Byari arayinsubiza. bisanzwe bimera kuriya se? Umugore yari yarananiye, umugore yari yarananiye. Umva, eh? Ntabyahise, yanze no kuvamo. Eh? Yanze kuvamo. Ngo nguki? Yanze kuvamo. Paka unyishyuye. Comora nyine, comora. Yanze. Shomora. Yanze kuvamo. Comora nyine. Kuvamo. Yanze Yawe. kuvamo, yanze kuvamo we. Bigenda bite se? Aya, oya, namanza amereza inka yanjye. Namanza mpereza inka yanjye. Iyihe nka se? Inka yanjye yo nakoye. Wakoye iwe ajya kuyizana iwawe se? Njye arayimereza we. Mbese kugira ngo bino bigere iyo wabigenje ute? Njye nahamagaye umuganga, arambwira ngo barahoranaga. Mpamagara umuganga, ndawubwira aze anshyirire umuti munsi y'igitanda, nindangiza kugira ngo ko nzamufata. None ndamufashe. Washyize munsi y'uburiri? Ntiyasize munsi ya matera. Ibaze n'uriya mwana wawe arimo aragenda. Nibo. Koma musosi. Opa! Shomora. Yanze! Reka mama. Shomora. Yanjye. Gira uwo mugore ahindukire nyine. Gira uwo mugore ahindukire. Oya, byanze, have. Kubabaza byanze. Ese biragenda bite? Nuko bamaze bampa inka yanjye, ngahamagara muganga akaza akabambura. Muganga. Mwana, reka nkubwire, rize tuba dufunze hano abantu umva, ngwino tumva. N'ubundi ni umugore wawe muteza dufunge hano, urumva? Wowe uhamagare muganga. Wowe uhamagara muganga. Muganga. Waba we mpapuro. Wagize gute umusa? Wahezemo. Orororororororo. Abandi badamu murebereho. Ugiye gufunga. Nafunze. Hakurikiyeho icyo mugabo. Nge ni umuganga, niwo ngeneye. Eh? Muganga. Ugiye kumuhamagara? Ngiye kumuhamagara. Baba we. Ntabwo nabyihanganira. Umugabo hejuru y'umugore wawe. Ari mu Imana we, ibintu ari kumukorera we. Mwarasezeranye se? Naramukoye inka. Kuki uvuga se ngo inka yanjye nta bindi? Reka nkugire inama. Hamagara RIB na polisi. Kabamagare, ngewe kabamagare. Hamagara muganga. Kabamagare. Inka yawe. Inka yanjye Uretse we. Uretse fungura hano nkwereke. Fungura nkwereke. Uretse mugire inama. Uriya mugabo ugomba kugira iki ugwatira. None ugahamagara na polisi na muganga. Fungura. Fungura. Umva abantu nako. Hey! Kaba icyo bayiri yita. Ngo bayimuhe, ndakurahiye abatu. Uretse umva. Mpamagara umudamu ayizane. Umudamu wawe? Eh. Aze hano. Reka muhamagare. Muganga yaje. Ahamagare iki? Zana nk'umuntu wamuhamagara, zana inomero baguhamagarire. Mwebwe muhamagare, baheze nimero muhamagare. Mugabo, wiriwe. Mwiriwe neza. Mugakoma na nkuzi. Muga nani nyanzugi wazi. Hari aho nzi, ndahaza. Muganga rwose. Ndahaza. Umugabo yafatanye n'umugore w'abandi. Yewe. Niwe watanze uno muti. Yewe, ni njyewe wari warawutanze. Waba matunuye. Ni njyewe wari Muga, warawutanze. bikore ku mugaragaro. Ndashakura ko wamatanye. Umva, zana iyo telefone umugabo wahamagare. Genda baheza. Mama, ko ufite isoni ari wabikoze, zana inomero, ni nomero yihe? Muganga yaje, nihe nomero? Reka duhamagare umugore wawe. Reka baheze nimero muhamagareho. Muga. Baba, muga. Uramuraburije umugabo. Eh? Iyo muhamagare. Umva ngo wahamagara ngo umugore we. Mugire vuba, mugire vuba, mugire vuba. We hamagara iyo nomero y'umugore we ngo azane inka. Uno mugabo yemeye gutanga inka ye. Gukora ishyano mwe. Ngo Byabagendekeye. Amafaranga wenda ndabona byamatungo. gatari ubwa mbere. Gatari ubwa mbere. Bwari ubwa mbere. Gatari ubwa mbere. Kamerama. Kamerama. Yakura aho twinikaga. Turimo kuzamura ipantaro. Ihute, ihute, ihute. Muveho, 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 muveho. Uretse, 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 mutangirika, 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 mutangirika. Ngo iki? Bakwangirika. Mugabo wawe ari kuri umugore wanjye hejuru rwose, uturebe. Ngo Ihute, mugabo wawe urugo rwanjye yarujujubije pe. Ariko ngo yari umuturanyi wawe. Oya, ndanabyihanganira. Akubwiye gute? Arambwiye ngo araje. Hasi bino bintu birakwiye mwa badamu. Eh? Agira gute? Ngo nguki? Agira gute? Inyisi. Cyangwa igumemo. Igumemo. Akurahiye ngo ayimuhe. Muga. Muga. Ngo? Agiye kugwatiriza inka ngo uriya mugabo. Agiye kuyigwatiriza. Eh? Inka yaje, ariko twebwaga inka yaje. Inka yaje. Ndakura aho twinikaga. Mama. Imeze bite? Ndi kumuhamagaye se akamenya ngo umugabo wanjye bamufatanye n'undi mugore. Ahubwo ni umuturanyi. Ngo ni umugore, ni umuturanyi wa n'uriya mugabo. Gusa ibyo bintu bibaho, ibyo bintu bibaho, njyewe ntabwo nabyemera. Mugiye kugwatiriza inka. Ngwino urebe. Ngwino urebe. Injiramo mu nzu urebe. Injiramo mu nzu. Twinekaga turya sho inka y'abandi urayizi, inka y'abandi urayigwatiriye, nayigwatiriye, nayigwatiriye, umugabo arirutse wa n'umugore nasohoka, muga n'umugore nasohoke, n'umugore nasohoke, n'umugore asohoke bamurebe, asohoke bamurebe. Oya muga n'umugore, madamu sohoka bakurebe, sohoka bakurebe. Yewe Umva reka tumureke abanze yambare basi. Reka kumuteza abisi abanze yambare. Ansohokere mu nzu. Ansohokere mu nzu atajya iwabo. Ngo iki? Ansohokere mu nzu. Umugore aguranywa inka. Ansohokere mu nzu umugore kugera anca inyuma ntabwo nabikamo. Umugore we disi. Mama ihangane. Ansohokere mu nzu. Mama ihangane. Munzokere mu nzu, munzokere mu nzu. Munzokere mu nzu. Madasohoka mu nzu. Sohoka bakurebe. Sohoka bakurebe. Sohoka. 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 Oya hazara abantu bamurebe. Oya sohoka. Sohoka. Sohoka bakurebe. Abantu bo mu nzira. Sohoka bakurebe. Wa wikihisha se. Sohoka. Murimo murashungera. Muga. Iyi miti yawe noneho karagiye nagombe nziganya karagiye kubera umugabo w'indaya. Ngo iki? Mama mumeze bite se? Mama no imbabazi mu mbabare. Ngo Nigusaba imbabazi rwose. Urimo kugira gute? Nigusaba imbabazi nakoze. Byagenze biteze. Umva tubwiye byagenze. Umugabo yanzutse yewe. Bigenda biteze. Yampaye amafaranga 10,000 gusa. 10,000. Uzana n'umugabo wawe, uzana umugabo w'abandi mu rugo rwawe. Byabayeho bwa mbere. Wese umugabo yawe kupfubya. Umugabo wanjye sinzi ukuntu twabahora dushwana mu buriri, ariko sinzi ukuntu byari bimeze, niyo mpamvu namuciye. Ubu nta soni ufite. Subiza amaso inyuma. Ipfukura usubize amaso inyuma ariko ukuntu bimeze. Sura kwa muganga sha. Cameraman. Cameraman. Sura kwa muga. Muga. Ibanga ukoresha ni irihe? Ibanga ukoresha ingo zarasenyutse, abagabo bigize imbesire, abagore nabo bamwe na bamwe bigize abagore. Nkoresha ntago naribabwira kubera ko inabera udushya nakurahiye. Ntago naribabwira kuko ni ubwenge bwanjye Imana yampaye. Mwese ubundi aba ngaba uriya yaje, uyu nguyu n'umugabo hano yaje iwawe bigenze bite, yakubwiye iki ko duherukana cya gihe? Yaraje ambwira ko yazengerejwe. Yazengerejwe n'umuntu uza kumuteranya n'urugo rw'amurongorera umugore. Ubwo rero biramubabaza cyane, yashatse no kujya kwiyahura. Aramubwira nti ntuziyahure, ahubwo aho kugira ngo wiyahure uzaze nk'umuti, uzaze nkubwire ibanga. Iryo banga rero nararimubwiye agomba gukoresha, muha umuti. Uwo muti ni ibanga ryanjye, ntago nagusobanurira. Ni ibanga rya Muvara. N'amaso yanyu byonyine arabiberetse. Uriya mugabo bose muganga urakoze cyane, njye ngize Imana ibintu byanjye unkoreye, njyewe nubwo nta kintu mfite cyo kugushimira, nzaza kugushimira ku gicumbi, umbabarire rwose. Dore ya nka disi, inka y'abandi mugabo imena bino, inka y'abandi wayegukanye. Inka y'abandi ndayegukanye kuko nanjye banciye inyuma. Banciye inyuma kuba umpaye umuti ngasanga umugore wanjye bamucaga inyuma. Njye rwose ndi kugushimira nubwo nta mashimwe mfite kano kanya, nzayakuzanira ku gicumbi rwose, urakoze cyane. Muga, urakoze mwana wanjye. Muga, isi yose irimo irabibona ibibereye hano, abantu bose barabibonye. Isomo ku bagabo n'abagore rwose barabyiboneye, kuko njyewe nta nkoni mfite yo kubakubita, ariko inkoni ni ukugaragara, bikagaragarira buri wese akajya yisubiraho, bikaba isomo, bikaba amasomo. Uriya muti uwushyizemo ahita yicomora, umugore karisora ari hasi, umujyamo nawe bogisi. Mbese n'abashyizemo hari abantu bavuga ngo yari akanyamerika ko mu buriri. N'abashyizemo rero uriya muti wanjye barinda bapfa. Muganga ukora biriya akica n'umuntu. Oya ntabwo twicana, twebwe turavura. Wa mwana ari hehe? Ni umuti wo Wa mwana rero mwibarize umwana wawe bino bintu, dore ngo urituye. Uretse gato, uretse gato, umwana, ibintu ubonye kuri mama wawe byakira ute? Byakira nabi. Byakira nabi. Kuko n'abandi bantu Ongera ijwi. Byambabaje pe, byambabaje. Kubona umugabo ari kumwe na mama wawe, mama wawe yambaye ubusa, abantu bose ziri kumva ukuntu barimo barangana. Nagize n'isoni, ubwo numva ari njyewe biteye isoni. Wihangane, imbere ni heza, kandi ukubitaga ngo nahonyora. Komera kigabo. Muraseka Miss wo mu cyaro. Dore Miss we, dore Miss we, dore Miss we, dore Miss we. Alo muga, urimo uramutongera. Ugende ubane n'umugore wawe kandi ntuzamugikorere ibintu bibi. Buriya ni irari ry'abantu bari baramwoheje. Mwana wanjye, ntazongera. Uzagaruke hano uje kunshimira, nzakubwira akandi kantu katazongera kugira irari umuturahari. Ngo yamusukishije 10,000, ngo 10,000 yamusukishije. Ngaho Kuko umugore nyumvira. amubwiye. Noneho 10,000 njye naramukoye inka. Nuko iyo nka bayigusubize rero, nta kindi, nanjye uzashimira. Reka tubashimire mwese mukurikiye Kigali News 500. Ibyabaye byose mwabibonye: isomo ku bagore, isomo ku bagabo, isomo ku bakobwa, isomo kuri buri umwe wese ushobora kwisanga mu bintu nk'ibi ngibi. Ikintu cya mbere ni amakuru. Gahunda zose nzagenda nzibagezaho buri munsi, ntitwijya tunanirwa. Reka twarwaye, ibaye murayibonye ku karubanda. Imana ibarinde. Ibindi biganiro byo kuri Kigali News 5 nawe utaha.